Ikaze cyane kuri The Fina Topic, wakoze kubana natwe aho uri hose, ukomeze kugira ibihe byiza. Uyu munsi rero tugiye kugaruka mu busobanuro bw'izina Linda. Niba witwa Linda, ndagushuje cyane, ukomeze kugira ibihe byiza aho uri hose kandi ugubwe neza. Linda ni izina rihabwa umwana w'umukobwa rifite inkomoko mu rurimi rw'Icyesipanyol risobanuye umukobwa mwiza cyangwa se pretty girl mu rurimi rw'Icyongereza. Linda ni umukobwa w'umwizerwa, ucisha make kandi udasamara. Linda arangwa no kumva abantu bose ndetse ntabwo ajya apfa gucika intege, arakomeza akihata ntarekere kureba imbere. Linda ni umukobwa wigenga cyane, ubasha kwiyobora ndetse no kuyobora abandi, kandi yita ku mirongo migari kurenza kwita ku tuntu duto cyane. Linda ni umukobwa w'umunyamahirwe, ujya urangwa no gushidikanya kandi ukunda kubyara abana benshi. Linda ni umuntu ushyira imbere ukuri, agashyira imbere ubutabera n'ikinyabupfura, ariko iyo atageze ku byo yifuza ahinduka umunebwe cyane. Linda iyo atageze ku kintu ashaka ntiyongera kugira umwete na gato. Linda nubwo akora buhoro ndetse akanagenda gake, akora uko ashoboye kose ngo agere ku cyo yiyemeje. Linda aba azi indimi nyinshi ndetse kuzivuga, ndetse aba azi no kuzigisha abandi. Linda akunda kurebwa, akunda kwitabwaho cyane, agakunda ibintu bigezweho kandi byiza, ku buryo mu rukundo aba ari umuntu w'inyangamugayo kandi w'umunyakuri. Linda iyo ari wenyine aba abonye akanya ko kwisubiramo no kwiga, kandi amakosa yakoze nicyo kintu yigiraho cyane kuruta ibyo abandi bose bagenda bamuvugaho. Ubwo bwari ubusobanuro bw'izina Linda. Niba utarakora subscribe byaho hasi kandi subscribe ujye uhora ubana natwe umunsi ku munsi. Ikindi kandi niba wifuza ko tugusobanurira izina, byaho hasi muri comment section uryandike, tuzarigarukeho gutaha. Mwikuze kubana nanjye, yari The Fina Topic.